Gushyingirwa cyangwa se gukora ubukwe ni intambwe ikomeye mu buzima bwa buri mugabo wese cyangwa se bwa buri musore wese, kandi bikagusaba no kwitegura mu mitekerereze ndetse no mu mikorere yawe. Dore amategeko 8 buri musore wese akwiye kuzirikana mbere yo gutekereza gushaka umugore. Itegeko rya mbere, ugomba kumenya ko inshingano z'urugo zikureba nkawe nk'umugabo. Gushinga urugo si ukujya imbere ya padiri cyangwa se pasiteri bakurahisha indahiro maze wumve ko birangiriye aho ngaho gusa, ahubwo uba ugomba kumenya no kwita ku nshingano z'urugo rwawe nk'umugabo, kandi ukamenya ko n'inshingano zo kwita ku burere bw'abana bitareba umugore gusa, ahubwo nkawe nk'umugabo ibyo ngibyo nabyo biba biri mu nshingano zawe. Burya urugo ruba rumeze nk'ikipe y'umupira w'amaguru, nta na rimwe umunyezamu azigera abwira bagenzi be ko atazigera abafasha mu kugarira, ngo ni ukubera ko inshingano ziwe ari ukurinda izamu gusa. Nimba umugore wawe ananiwe cyangwa se akaba afite akazi kenshi, kuba wajya gufasha umugore wawe mu gutegura ifunguro ntabwo bikugira inganzwa, ahubwo bikugira umufatanyabikorwa nyawe, kuko bino bituma umugore wawe yumva ashyigikiwe n'umugabo we, maze bikamurinda umunaniro ukabije ku buryo wamunanira gutuma atabasha kukwitaho mu buryo bw'urukundo. Abasore benshi cyangwa se abagabo benshi batekerezaho kurera abana ari iby'abagore gusa. Gusa ibi ngibi ni amakosa akomeye cyane, kuko n'umugabo agomba kugira uruhare mu burere bw'abana, nko kumufasha mu masomo ndetse no kumuhereza uburere bwiza. Iyo umwana akura abona papa we yita ku nshingano z'urugo zose, bimufasha gukura afite imitekerereze mizima no kumva ko inshingano z'urugo zireba bose abarurimo. Birababaje kuba waba uri umugabo maze wagera mu rugo ukabaza umugore wawe ati ese wiriwe ukora iki umunsi wose ko mbona nta kintu wigeze uhindura, kandi nyamara ugasanga n'umugore wawe yiriwe mu mirimo itagaragara nk'isuku, gutunganya ifunguro ndetse no kwita ku bindi bintu bito bito bigiye biri mu rugo, ariko nyamara ugasanga wowe nk'umugabo ibyo byose nta gaciro wigeze ubihereza. Iyo nkawe nk'umugabo wamenye ko iyo mirimo ivunanye kandi ikaba ari imirimo ifite agaciro, bituma uyikora cyangwa se umugore wawe atabyitotombera mu gihe bikenewe. Inshingano zawe nkawe nk'umugabo, nko kwishyura inzu, kwishyura fagitire cyangwa se ibyo kurya, ntibigomba kuguhuma amaso kugira ngo utabona ko n'isuku yaho urara cyangwa se abagukomokaho ko nayo ibikenewe. Burya umugabo ushaka urugo rwishimye n'uwinjira mu nzu akareba icyo yafasha atiriwe abisabwa. Ntuzigere utegereza ko umufasha wawe cyangwa se umugore wawe ko azagira ibyo agusaba kumufasha kandi nkawe nk'umugabo wabirebaga. Burya gufasha umugore wawe imirimo yo mu rugo byubaka icyizere ndetse n'ubwumvikane, maze bigatuma n'umugore wawe akora indi mirimo yose anezerewe. Itegeko rya kabiri, ntuzigere wizera umugore na rimwe wakoze ikosa ryo guca inyuma kandi akureba. Iki ni kimwe mu bintu bibabaza kurusha ibindi mu mibanire y'abantu, kuko bisenya rwa rufatiro rwatumye abantu bafatanya cyangwa se icyo twakwita icyizere hagati yanyu mwembi. Kandi bivugwa neza ko umugore wafashe icyemezo cyo kuba yaca umugabo w'inyuma nta garuriro agira, kuko igihe icyo ari cyo cyose yakongera akaguca inyuma. Icyizere kiragura mu kucyubaka, ariko ni nacyo kintu cyoroha mu gusenyuka. Iyo ikirahure cyamenetse niyo wagiteranya akajana n'uburi kirakomeza kikagaragaramo ibisatagure. Nyuma yo gucibwa inyuma n'uwo mwashakanye, burya umutima wawe ntabwo uba utuje. Nubwo yaba gukorera ibyiza byose, ariko cya gikomere aba yaraguteye hari ingaruka kigira mu buzima bwawe. Igihe cyose atashye atinze cyangwa se akandika ubutumwa ukabona ku maso ye hagaragaye akamwenyu, nta kindi gihita kikuza mu ntekerezo usibye rya kosa rya kera. Impamvu udafite kwizera umugore wo guca inyuma, ntabwo guca inyuma biba byarabaye nk'impanuka. Hari benshi bavuga ko biba byabagwiririye, ariko mu by'ukuri guca inyuma uwo mwashakanye aba ari uruhererekane rw'imyanzuro, nko kugira ubucuti bwihariye n'undi muntu, no guhitamo guhisha uwo mwashakanye uwo mubano, ndetse no guhitamo kurenga imbibi cyangwa se amasezerano muba mwaragiranye. Rero iyo umuntu afashe iyo myanzuro yose aba azi neza ko nubimenya bishobora kukubabaza. Binagaragaza ko atubaha amarangamutima yawe, ahubwo akubaha ibyifuzo bye ariko by'igihe gitoya. Mu mitekerereze ya muntu, iyo umuntu akoze ikosa bwa mbere umutima w'umucira urubanza, ariko iyo arikoze akabona nta ngaruka zikomeye ahuye nazo maze ukamubabarira, ya ngeso yatumye akora cya cyaha atangira kugenda yimenyera. Hari imvugo ivuga ati uwaguciye inyuma n'ubundi azakomeza guca inyuma. Gusa ibi ntabwo ariko biba bimeze ku bantu bose. Birashoboka cyane ko umuntu ashobora gusubira mu makosa yakoze nimba atarahindutse ahereye mu mizi. Itegeko rya gatatu, ugomba kumenya ko kubaha biruta gukunda. Urukundo rushobora guhindagurika bitewe n'ibihe, ariko icyubahiro kiba kigomba guhoraho. Uwo mwashakanye uba ugomba kumubona nk'umuntu ufite agaciro, ibitekerezo byiwe nabyo ukabihereza umwanya, kandi nanone ntukwiye kumusuzugurira imbere y'abandi bantu. Hari igihe uzabyuka unaniwe, urakaye, wumva utishimiye mugenzi wawe bitewe n'ibibazo by'ubuzima. Icyo gihe amarangamutima y'urukundo rwawe aba ari make. Gusa ariko niyo waba urakaye, wubaha umugore wawe, burya ntuzamutuke, ntuzamusuzugure kandi ntuzamukoresha ibikorwa bimugayisha, kuko icyubahiro nicyo gituma umufata neza niyo waba urakariye uwo munsi. Kandi ikindi, uba ugomba kubaha ibitekerezo bye ndetse n'icyerekezo cye. Gushyingirwa cyangwa se kuzana umugore si uguhindura umuntu ngo abeho nk'uko ushaka, ahubwo ni ukubana n'umuntu ufite uburenganzira bwe ndetse n'indangagaciro ze. Kandi ikindi, ujye uha agaciro ibitekerezo bye mu gihe mufatikanya gufata imyanzuro, nk'aho muzatura, gihe muzasurira imiryango cyangwa se imishinga y'iterambere. Iyo umugore abona ko sebuja w'urugo yamuhaye ijambo kandi akamutega amatwi,
yumva afite umutekano mu mutima kandi akarushaho kugukunda by'ikirenga. Kubahana imbere y'abandi, iri ni ryo kosa abagabo benshi bakora. Ntugasuzugure umugore wawe imbere y'inshuti zawe, ababyeyi bawe cyangwa se abana banyu. Nimba hari icyo mutumvikana mwembi uko muri babiri, ntabwo ari ngombwa kugishyira ku karubanda, ahubwo muba mugomba kujya mu muhezo mukabiganiraho mwiherereye. Iyo usebeje umugore wawe imbere y'abandi bantu, uba usenya icyubahiro cye ndetse n'icyubahiro cyawe nkawe nk'umugabo we, kuko nawe biba bigaragara ko utazi kuyobora urugo rwawe. Kandi nanone uba ugomba kubaha imbibi z'umuntu. Buri muntu wese akenera umwanya we ku giti cye. Kubaha umugore wawe ni ukumenya ko nawe akeneye umwanya we wo gusura inshuti ze, umuryango we, cyangwa gukora ibindi bintu bimushimisha bimufasha kuruhura mu mutwe. Ntukabe umugabo ufungirana umugore we cyangwa se ngo ube umugenzura nkaho uri umugenzacyaha cyangwa se umupolisi, ahubwo uba ugomba kumenya ko icyizere ndetse n'icyubahiro bijyana n'ubwisanzure. Kandi ikindi uba ugomba kwemera ko mwembi muri abafatanyabikorwa aho kuba umukozi cyangwa se undi akaba umukoresha. Tubivuze mu buryo bw'icyubahiro, umugabo ntabwo aba agomba gutegeka mu buryo bw'igitugu, ahubwo aba agomba gutegeka nk'umunyamategeko. Umuyobozi mwiza ni uwubaha abayobora, akabumva kandi akaba ari nawe uba uwa mbere mu kubagaragariza imico myiza ndetse n'imyifatire myiza. Umugore waziyumvamo urukundo cyane kuko abona ko umwubaha, nawe nk'umugabo uziyumvamo icyubahiro cyawe kuko uzabona ko umugore wawe agushyigikiye. Icyubahiro burya nicyo gituma urukundo ruramba. Itegeko rya kane, uba ugomba kwihangana ndetse ukiga no kubabarira, kuko uba ugiye kubana n'umuntu utandukanye nawe mu mico ndetse no mu mitekerereze. Ni kenshi uzatungurwa n'utuntu duto dutakora tugaragara nk'aho ari kukubangamira. Kwiga kuvuga ati mbabarira no kubabarira mugenzi wawe niryo banga ryo kuramba. Ingo nyinshi zigenda zisenyuka si uko urukundo ruba rwarabashizemo, ahubwo nuko abantu bananirwa kwihanganirana ndetse no kubabarirana amakosa mato ndetse n'amanini agenda avuka buri munsi. Niyo mpamvu uba ugomba kumenya ko ugiye kubana n'umuntu wakuriye mu muryango utandukanye n'uwawe, kandi akaba afite imyitwarire ye ndetse n'indangagaciro ze zitandukanye n'izawe. Wenda wowe ushobora kuba ukunda kureba amakuru agezweho ariko akaba akunda kwirebera filime, cyangwa wowe ukaba utinda kubyuka ariko wowe akaba azinduka cyane. Icyo kwihangana bivuze ni ukumva ko ibyo bintu byose bitahita bihinduka mu munsi umwe, ahubwo kwihangana bivuze kumuhereza umwanya wo kwiga no guhinduka utamushyizeho igitutu. Kandi ikindi, kubabarira si ubugwari ahubwo ni ubutwari. Abasore benshi batekereza ko mu gihe werekanye ko bababaye gusa nyuma ukaza kubabarira umugore wawe kubabaje, biba bigaragaza ko uri inganzwa cyangwa se kuzaba inganzwa mu rugo rwawe. Ariko nyamara kubabarira nicyo kimenyetso kigaragaza umugabo uzi icyo ashaka. Iyo utababariye uwagukosereje, uba ubitse uburozi bukomeye mu mutima wawe, kandi umunsi umwe ubwo burozi buba buzasandara maze busenye urugo rwawe. Nk'umugabo hari igihe uzakora amakosa ariko gusaba imbabazi ntabwo bizakuraho kuba uri umugabo. Hari ingo nyinshi zisenyuka kubera ishema ry'umugabo udashobora kuba yaca bugufi ngo maze asabe umugore wiwe imbabazi. Kuba wabwira umugore wawe ati mbabarira nakoze nabi ntabwo byagukuraho icyubahiro cyawe ukwiye nk'umugabo, ahubwo bituma umugore wawe agukuriramo ingofero akakubaha maze akakubonamo nk'umugabo ukuze mu mutwe kandi uzi kwicisha bugufi. Urushako cyangwa se gushaka ntabwo ari iminsi mikuru gusa, ahubwo menya ko muri uko gushaka hazabaho ibihe by'uburwayi, ibihe by'ubukene cyangwa se ibihe by'agahinda. Kwihangana muri bino bihe biba bisaba kuguma iruhande rwa mugenzi wawe kabone n'ubwo bwose byaba bikubangamiye cyangwa se bikubabaza. Uba ugomba kumubera inkingi yishingikirizaho mu gihe intege ziwe zamushiranye. Yego nibyo, abasore benshi bafata umwanzuro wo gushaka bazi neza ko umukobwa bagiye kubana azavamo umubyeyi ubatekera, ubamesera, cyangwa se umunyamideli uhora usa neza buri kanya. Gusa ukuri guhari ni uku, umugore ni umuntu nkawe, ashobora kunanirwa, ashobora kurwara, ashobora no kugira iminsi mibi. Kwihangana ni ukumwakira uko ari kandi ukirinda kumugereranya n'abandi ndetse n'ibyo ubona ku mbuga nkoranyambaga. Urugo ruramba si urutarangwamo amakosa, ahubwo ni urutarangwamo inzika. Uramutse wize kwihangana no kubabarira, uba ufunguye amahirwe y'ibyishimo mu rugo rwawe. Itegeko rya gatanu, uba ugomba gusangiza cyangwa se gusharinga umugore wawe ibyishimo byawe. Hari abasore benshi cyangwa se abagabo benshi baba batekereza ko umugore ari we byishimo byabo 100%. Gusa dore ikibazo gishobora kubaho uramutse wizeye bino: iyo umugore wawe arwaye, ananiwe cyangwa arakaye, nawe uhita urakara kuko nta handi uba ufite ukura akanyamuneza. Ibi bigatuma umugore yumva afite umutwaro wo kugushimisha buri kanya, ku buryo bishobora no kuzamurambira akazaguhunga. Gusa icyize wakora ni uko ugomba gushaka ibindi bintu bigushimisha, nko gukora siporo, gusoma ibitabo, akazi cyangwa inshuti nziza zigufasha gukura mu bwonko. Iteka ryose burya umugabo ufite intego abashashagirana. Abagore benshi burya bakunda abagabo bafite intego ndetse n'icyerekezo. Iyo ufite ibindi bintu bigushimisha bituma uba umuntu ushimishije no mu biganiro. Ntabwo uba umeze nk'irobo ihora mu rugo itegereje ko umugore ayivugisha cyangwa se kayereka icyo gukora, ahubwo uba ugomba gukomeza kwiteza imbere ugakora ibyo ukunda. Ibyo bikagufasha kugaruka mu rugo ufite imbaraga ndetse n'udushya two gusangiza uwo mwashakanye.
mu buzima bwacu bwa buri munsi biragoye ko watanga icyo nawe udafite. Ntabwo ushobora guhereza umugore wawe ibyishimo nimba nawe wuzuye agahinda muri wowe. Iyo ufite ibigushimisha bituma wumva ko n'umugore wawe nawe akeneye umwanya we. Icyo gihe ntabwo uri wa mugabo w'inganzwa cyangwa se wa mugabo w'umupolisi uhora ugenda uperereza amakuru y'umugore we, kuko nawe uba ufite ibyo urimo. Ibi bigatuma urugo rwanyu rubamo umwuka w'ubwisanzure ndetse n'icyizere. Urugo rwiza rugizwe n'abantu babiri ariko buzuzanya, bahuriza hamwe ibyishimo byabo. Icyo gihe urugo rwanyu rumeze gutyo ruba rumeze nka paradizo ntoya. Itegeko rya 6: uba ugomba kugira ubumenyi mu bijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina. Abasore benshi bibwira ko imibonano mpuzabitsina ari igikorwa cy'umubiri gusa, nyamara ku mugore ntabwo ariko bimeze, kuko kino ni igikorwa umugore yishimira kubera ko yumva ko nawe ameze neza muri we. Biragoye ko umugore yakishimira kino gikorwa kandi wowe nk'umugabo watashye wagera mu rugo ukamuka inabi umubwira amagambo mabi. Ntabwo ushobora gusuzugura umugore wawe cyangwa se kumutonganya umunsi wose maze uze kuza kwitega ko nimugoroba ari buze kuza kukunezeza mu buriri. Nyamara umugabo uzi ubwenge azi neza ko kwita ku mugore we amubwira amagambo meza y'urukundo aribyo bituma igikorwa cy'ijoro kiza kuza kugenda neza. Buri muntu wese aba afite ibimushimisha ndetse n'ibimubangamira. Ibyo wumvise cyangwa se ibyo wabonye ahandi bishobora kuba bitandukanye cyane n'ibyo umugore wawe akunda. Gushyingirwa si uruhushya rwo gukora icyo ushaka igihe ushakiye utitaye kuri mugenzi wawe. Menya ko umugore wawe ashobora kuba arwaye, ananiwe cyangwa afite ibindi bintu bimuhangayikishije mu mutwe. Rero nk'umugabo uzi ubwenge icyo gihe ntabwo ahatiriza, ahubwo agerageza kumwumva ndetse agashaka n'uburyo bwo kumuhumuriza. Hari abasore benshi bafata icyemezo cyo gushinga urugo ariko baramaze kwangizwa no kureba filime z'urukozasoni, maze bagatekereza ko no mu rugo rwabo ariko bizajya bigenda. Ukabibona muri izo filime z'urukozasoni akumva ko n'umugore we ariko azajya bimukorera. Kandi nyamara kuzana ibyo byose mu rugo rwawe bituma umugore wawe atangira kumva ko adahagije cyangwa se ko asuzuguritse. Itegeko rya 7: mu gihe wafashe icyemezo cyo gushinga urugo, menya ko n'ibyawe byose umugore wawe abifiteho uruhare. Ntuzatekereze igihe byagufashe kugira ngo ubigereho, ahubwo tangira wiga no kwemera gukontororerwa mu byo wavunikiye, kuko nuramuka wanze gucisha bugufi ukumva ko ari wowe ufite imbaraga wenyine muri urwo rugo, ntuzatungurwe no kubona ibyo utunze mubigabuyemo kabiri. Itegeko rya 8: mu gihe ufashe icyemezo cyo gushinga urugo, uba ugomba no kwitegura guhinduka mu mitekerereze, mu mico ndetse no mu myifatire. Mbere yo gushyingirwa, umuntu aba yifatira imyanzuro uko abyumva. Ushobora kuba wafata umushahara wawe wose w'ukwezi ukawugura ikintu kigezweho, ndetse ushobora no gutahira igihe ushakiye cyangwa se ukarara wirebera match ijoro ryose. Gusa iyo wafashe icyemezo cyo gushinga urugo, buri mwanzuro wose ufashe ugira ingaruka ku mugore wawe. Rero niyo mpamvu mu gihe wafashe icyemezo cyo gushinga urugo ugomba no kwitegura no guhinduka, kuko uburenganzira bwawe buba bugiye kugira aho bugarukira kugira ngo ubw'umuryango abe ari bwo bubanza imbere. Hari imico isanzwe abasore bagira ariko idashobora kuramba mu rugo. Wenda nk'urugero, nimba wari umenyereye gusohokana n'inshuti zawe buri mugoroba cyangwa gutaha mu gicuku, ibyo uba ugomba kwitegura kubihindura, kuko umugore wawe nawe aba akeneye umwanya ari kumwe nawe. Akeneye kumva ko umutekano we ndetse n'ibyishimo bye ari byo uhereza umwanya wa mbere kuruta inshuti ndetse n'ibirori. Kuba umugabo bivuze kuba umurinzi, umugabuzi ndetse n'umuyobozi. Ibi byose bigasaba guhindura uko ubonamo akazi ndetse n'amafaranga. Ntabwo uba ugikorera kwambara neza cyangwa se gusa neza, ahubwo uba ukorera kubaka ejo hazaza h'abana bawe ndetse n'umugore wawe. Impinduka nk'izi zo mu ntekerezo zituma uba umugabo ufite icyerekezo, intego no kugira amahitamo nyayo mu buzima. Nimba nawe uri kunyumva muri kano kanya ukaba ugira amahitamo nyayo mu buzima, making ashobora ko wasoje gukanda subscribe kuri Lovetime-P. Comment, share ndetse na like nabyo ni ingenzi cyane, ntubyibagirwe. Ni naha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uno munsi. Mwakoze kubana nanjye mwe twabanye kuva aho twatangiriye kugeza aho dusoreje. Nge mwabanaga nawe muri kino kiganiro nitwa Pati. Naho butaha, Imana ikomeze ibarinde.